Ikibazo cyabo, iki ni ikiganiro cya mbere muri siporo mu Rwanda. Ikibazo cyabo ni ukunyataka muri personnel naho gutanga ibitekerezo bye. As my former boss, muhaye ijambo. Okay, aramutse neza perezida. Ibyiza kumvikana. Rimushyireho yuye. Sindi butinde rwose ni beza n'umuntu. Hangane gato abanze ubanze. Speaker, speaker kuko micro yose yayizamuye. Eh wazamuye. Okay. Yes. Ndashaka kwibariza ibibazo bibiri. Ubibaza nde? Cyambere. Ninde muntu utemerewe kuza kuri stade munye kugura utode? Ninde muntu mu Rwanda wanditse ko atemerewe gukandagira kuri stade yubakiwe abanyarwanda amafaranga abanyarwanda? Rekadi niwe babaza. Avuze ngo iki? Ninde muntu utemerewe kuza kuri stade yubakiwe abanyarwanda y'abanyarwanda? Urutonde nuru. Ntawe rw'urutonde nta ruhari. Perezida. Okay, niba nta ruhari rero. Ninde muntu ko ubuze undi kwishima uko abishaka? Mugeze mwumva concept y'iriya match icya mbere. Yari kuvanga entertainment, showbiz na football. None uyu muntu abyinnye, sibyo? Ko rwa rutabura yabyinnye, ko gacinya yabyinnye, why isn't it an issue? None se wowe wifata nkaho biri nomo byo gusangiza societe uko yatwakinze bya byo kuva ngo tracking ni muri ano message ziri hanze umwe ya appreciate ko kuna tracking uyu munsi ari ba ya tracking za muri public kamubabaza that is his problem. I stop there, thank you. Urakoze cyane. Urakoze. Icyo avuze mu numvise nuko ntawe we muri umuntu nyarwanda yese yemeye kuza kuri stade byo turabyemera. Ariko si hari indangagaciro tugira nk'abanyarwanda, hari kirazira tugira nk'abanyarwanda. Uyu munsi wa none mbazi nk'abagabo batagendera ku magi, ariko uyu munsi wenda nimumugayire kuri mikro, ariko sinya muramira regis sinya Sam Karenzi muri inshuti za perezida KNC, muze kumwicaza ku ruhande mumubwira ati byisibye Rwanda ntidukeneye kongera kubibona umupira w'u Rwanda. Ariko se turamuhamagaye unaniwe kumubwira iki? Yari afite umvise ari kintu mbajije naragiye duraragarutse. None se ikibazo ni iki? Reka nongere nzamure mikro rari. Alo, umwana ibyo arimo urongeye kandi urongeye? None se uretse icya mbere umupira w'u Rwanda cyabaye ni iki? Niki kirabo yajya kuvuga? None se byo hajemo ibintu bitari by'u Rwanda president, isiga barange no kwambara amahembe no kugendana ubucuma kwa bari abahuriga bose ni umuco w'u Rwanda? Oya, tuvugisha hari ibintu bimwe, ariko ngira ngo ahubwo ngira ngo murashaka gufasha ibyo mu Rwanda nibyo mushaka gushyigikira? Ngira ngo kandi rero bizanye muri stade. Muri stade se habaye iki? Wambwira ngo habaye iki? Haje umuhungu wemera ko ari umukobwa. None se kuki ari ku butaka bw'u Rwanda, kuki mutamwirukana mu Rwanda? So uri puru nawe none urambashyigikiye wowe? Ibyo ngibyo ntabwo bindeba mon frere, njyewe nta nubwo sindi minister wa ethics, nta kintu yakoze, ntiyigeze yiyambura, ntiyigeze amanika idarapo bya bindi byabo. Njya mbona icyo yakoze kidasanzwe ni iki, usibye wenda ishuzi yifitiye n'umuntu yari yigeneye. Mureke gukashya mureke reka mubwize ukuri mukumbe. Noneho ibyo muri mu gukereya iyo umuntu yifitiye ibibazo bye n'ibintu bye wenda ibyo sinshaka no kubijyamo n'ibyabo, sibyo? Ariko nta kidasanzwe ni nk'uko wenda Sonia yarimo ajya yambaye mbi ko bitabababaje. Ni ukwinjira mu buzima bw'abantu mugakabya. Ese that is too much. Mureke gushaka kuzana n'ibibazo bitari ngombwa, ahubwo ngira ngo wenda murashaka kumukorera promosi. Promosi irenze yo kumuzana muri stade amahoro mu 2015 niye perezida muri stade nk'uko nawe uyijyamo mu frere? Yes, arabyemerewe, ariko wamuhaye platform mushyiraho kamera zose zari zihari. Uriya muntu yaguze tike y'ibihumbi ijana we ntayo wigeze ugura wejejeje ubuntu. Nari kayiro perezida, reka twumvikane. Wa ntabwo nari narebye iyo match na match za gasogi sinjya nza playinga. Nari kuyihawe ntabwo njya ndeba match za gasogi. Reka twumvikane, muve mu bintu rwose bidafite icyo bitumarira, bidafite n'icyo bimarira umupira. Uriya muntu hari aho abujijwe gukandagira muri stade? Ese ubundi mubaze ari ibyo ngibyo ntazajye muri ambasade ziri hano gusaba yo viza, kuko n'ubundi abakoramo nibo bonyine.
Karenzi hari ikintu kimwe tunayivaho ariko ndabizi kari kutwumva wenda azagisubiza undi munsi mu bushobozi afite mu bushabitsi azi gukora mu bwenge afite nyakwaka kuza muriza Charles ajya yemera umuntu umugaya kuko mbona byose igiye haramutse abaye deba nto cyane igira ikintu igaya mu bintu yateguye ntajya yorohera umuntu azifarwe mu nkuru uri mu kuri kwisi azifarwe muntu icyo yakoze agomba kuba afite n'ukuntu akidefend come on nimo ravuga ngo umuntu agiye mu cyumba cy'itora ariko sinzi ikihe kibazo naho ngaho ni hano okay iyo umuntu avuze ngo umuntu agiye mu cyumba cy'itora ngo kuba tamusohoye yagiye kubyinira se yabira mu cyumba cy'itora so tunava kuri iyi deba ntekereza ko nawe yabonye isomo azakira andi makipe menshi niyongera kumugara akabyina biriya zemerwa byo basaba cyane Lorenzo mugenzi wacu yego muduhe Lorenzo kuko kabisa mushake kana forte bet ejo ariko abantu kukibariye ntibambire bandi zo kuri YouTube ko bare bari ejo babahaye imbo yaciye ejo yaciye mo kabisa ariko kuri Twitter no kuri nahandi hose kuri social media korogiye bigabaga yarandikaga nkabikunda cyane nkakurikira ibintu yandika nkabisoma nakenera kumumenya bukeye niho naragiye kuri match Musanze ndamubona ngira ngo araza turamukanya turamenyana duhana nimero yego bukeye n'igihe wamuhamagaye ndamubwira nti shaka uburyo unyoherereza ibiganiro byawe noneho kuri radio ibyo ukora kuko radio yose nshaka kuyumva namubonaga ko yandika nkabikunda nkavuga uyu muntu byose agomba kuba ari umuhanga so anyoherereje ibiganiro bye numva no mu kuvuga arabizi numva afite talent numva aravuga neza numva arasobanura neza numva ibyegeranyo bye ndabikunda nuko Lorenzo nagize ne namusabye ko yaza I Kigali hano so mu byukuri abantu nge numva dukwiye kubifata muri iyo context kandi byo buriya buri muntu agira umuhamagaro yumva agashaka kuba ni umuhanga cyane uzi ko umuntu ubanarije muri mateka utubwiye yarurenze ukumuzi yanarizeye ntacyo tukuyemo kubyo twarimo tuvuga oya harabaye kuyemo ntayivuyemo oya urika wowe wumvisemo iki nge numvise ko ari analiza kose wumvise ko polemike yaje Lorenzo afite mukuri ko ntakwa urumva agerageje abisize muri diplomasi nta
uko okay abahanga babyumvise kandi baramuzi ubwo yatangiye kuvuga igira mu migani n'imigani navuze nakubwiye ngo Karenzi ikibi ni ikibi kizanije ngo uri kuri Karenzi ndiko nabibonye uko nabibonye nta butinganye yigeze ajyamo na Semuhungu ahubwo yavuganye na Semuhungu nk'umuselebriti nkuko twese abazwi yagiye atwandikira kugira ngo abereba hazamenera amenyekana akora ibyo akunda sibyo so nta je nta skandali nabonyemo gusa icyo nabonye cyangwa waza kumushyira hanze yambaye ngo ubusa ngo barimo bara oya babirimo n'abaganira kuri za kuri video wasohoye biri wasohoye biri yafite ibindi yabyerekana ni tene tape bone tape oya nango wabyumvise muri space muri space oya uramira kugaragara bone tape iki rero tunava kuri ingingo wenda mu gusa ikindi kintu yego ibintu mwibuke ko nababiriramo giye nzu umuntu twigeze gukorana ahantu hamwe abo twakoranye ubwo baramuzi yari umuntu ukunda inkumi bitera ubwoba nyuma ubuzima ntibwaje gukunda neza ahita yavantira bamuhaye umuvuno gukuramo akantu arabajyamo kubera gukora skandari hano ndakwingize turi saa tanu ikintu ugiye mvuga nyine uziko isirihuta cyane ibintu turimo kuganiraho hari igihe umuntu atatekereje nta n'umuntu wari witeganye ko bishobora kuzashoboka hano iwacu mu dukurikije karica yacu ariko kaje ubwo wasanga nta kidashoboka ariko menya ko ari ibihe bya nyuma reje ubundi bino bintu byabyizweho kera muri ibi biro bibira nyine bivugaho bajya kurimbura Sodoma njya kurimbura Sodoma na Gomora nicyo bazi bazize nyine bintu byo kwinganya kurya roti bazizi gutinga ubwo ubusesenguzi bwa senior Sam Karenzi wabwumvise bwa senior rishyize ku rwanda wenda na KNC ntabwo ari umwere cyane kuko at the end opinion yanjye opinion ya kwizigira opinion ya rugangura cyangwa se ruvuyanga isigara ari opinion yanjye ku kintu giye ku giti cyanjye ntago nkwiye kuzira opinion yanjye kuri match ya KNC kuko sinshinzwe PR muri gasogi ntago bari abanyamakuru bashinzwe kwamamaza umukino we sibyo nta uretse ko nyine nabonye witwa Godfather yagiye kuri X kuri tukeboza ari Twitter mbona ratwitinze n'umwe mu bantu bakurikirwa ba hosting ya space nawe aravuga ngo ngabanyamakuru ngo bababaye ngo kubera ko ngo atabakoresheje muri campaign ugakoresheje abantu muri entertainment benshi ngabanyamakuru ba sport byabarakaje nibiki okay ubwo buri wese afite ukabyumva urye kuri X yewe yabipostinze igihe uko byumva kakuza nkuriza Charles waretse wowe igitekerezo cyawe ntitukiye ariko kubera iki bibiri gera ku cyanjye nyine kubera ikizi ni ikihezi ni ikihezi tutafite agahinda na agahinda ka ariko resisi bya mumbaga gira ibyo kibazo cyawe aguhaya yawe kubera iki genja kuvuga kuri KNC mukambwaga igitekerezo cyari simu cyumba kubera iki ntacyo pana ke ariko waduhaye sinzi mbere kujya kugisura muri abasi ni yabo icyo kintu kuki hari ibintu mwa muvuga kandi muvu kuri kwanyu mwese sibyo nshimira KNC nk'umuntu wampaye platform yo kwinjira mu itangazamakuru sibyo ariko uretse gato uretse nawe ntagara uri njyewe reka nivuge none burundi reka nange ndivuke ikibazo cyawe uca umuntu mu ijambo kandi ntubikunda iyo uri kuvuga ndakekeka ariko nawe respect wumva igitekerezo cyanjye buretse gatoya nyine buretse gato iyi nkura kuri gasogize nyine buretse gatoya regis muramira sinyambabarira yakubabaje cyane yarambabaje ubu koko ni wowe nzi neza ko uvugisha uko kandi kanise nimugeze ariko se gucakiranaho buretse gatoya ariko se regis imbere nago regis wajumbabarira koko uyu munsi wa none ubizere gisere ryanjye ku giciro cyure zirenga 10 uri kumwe ngo ndambabajwe n'iki ndabajwe n'iki gisere ryanjye ku giciro zirenga 10 uvuga amafaranga nahembwa gahari hano ndakubwira amafaranga arenga 10 warababaye nababaye gute ako uyu munsi ndijyana ikariro nkagaruka ibintu uri gutekereza ubwire uzirera rite bibiri ndabajwe n'iki ndi kuri TV1 hari ibyo nshimira KNC attention kuri ibi bintu regis sibyo ariko ntazakora ikibi ngo njye gishyigikire ibi yazanye ni skandari mupira nta naho mbyifuza ko bizongera kuba kuba ariwe muntu wa mbere utinyutse umwe mu bantu twemera muri sport akazana imico mibi muri stade dufungiraho niba ari igitekerezo bitangaho icyawe si gikuraho icyanjye nuko mbyumva kandi ambabariye amusetse disi ibisibye rwanda murakoze
ariko se wowe urinde nabayobo n'umuyobozi w'igihugu ntashobora kutanga iyo iyo ariko se nta kuno watanga statement yawe nka regisi utinjiye muyange oye cyo ndi kukubwira none si cyose ni iki byitondemo na hoze mubwira opinion yawe yarangiye opinion yange yarangiye warese tumureke twikomereze mutara mu nawe mubwira nti ntabwo ibuka urimo baka amafaranga na amafaranga regisi ibintu buri gukora sibyo ngaho birahira imbere ni izina ry'Imana yo mwijuru buri mfura yange buretse gatoya buretse gato nibyo wabizanye reka mubwire uko byagenze niyo mpamvu mbikore imbere kuko ndabizi wabyinterpreta ubundi buryo umuntu yaranyandikiye Karenzi buretse gatoya buretse gatoya umuntu yaranyandikiye urabyumva aba muri Australia urabyumva arambwira ati nkunda ibyo ukora mu kiganiro cyawe get me sibyo dufite abafana benshi muri diaspora uranyumva arambwira ati uri kunywa gaki n'umufana turumvikana nari ndi muri Marakana simbibeshya uhora wicaye ku ruhande rwawe arambwira ati ndi kunywa ntabwo nari muzi ntabwo foto ye yari iriho arambwira ati uri kunywa gaki ntabwo agiyewe ndi kwinywera byeru abisi nyuma y'akazi ashyiraho ibihumbi ijana na mirongo itanu arambwira ati akira akantu mbwira reshisi ndambwira ati ari umuntu unyandikiye anguriye inzoga z'ibihumbi ijana na mirongo itanu sinari muzi niwe washatse social media zanjye ayashyiraho ndamubwira turakoze ku munsi w'ejo aragaruka uwo munsi sinarizi nicyo ashaka kumbwira arambwira ati napeshe ibyo ukora undi munsi aragaruka ashyiraho ibihumbi magana atatu na mirongo itanu kuri telefone ntabwo mubeshya ariko mubwira ko wabona noneho wajya uretse gatoya regisi wibeshya wibeshya abanyarwanda ashyiraho ibihumbi magana atatu mirongo itanu si ibihumbi magana atanu akizeho mu minsi ibiri magana atanu njya rugenge magana atanu urageze kuyabona uwo werushye ndamubwira ati ndabase kuri kumva amafaranga angana gutya bimeze bite arambwira ati ariko hari ibyo nshaka ko tuganira aho rero buretse gato regis urabizi neza nawe uzi ukuri ngira regis ndavuga ati nyamara ya mafaranga ndabona adasengeye nubwo ndi kuyamira buri munsi ndangije ndamubwira ati ibyo bintu ushaka ni ibiki arambwira ati nshaka ko tuvugana muri private room gutyo yego ndamubwira ati se uyu munsi uragura kandi cyangwa ukagura ashyiraho desa aba magana arindwi ndamubwira amaze kuba magana arindwi ndaburoka ibaza ndaburoka nyine none se amafaranga agira